amasomo yo kuri uyu wa gatandatu w'icyumweru cya gatanu cya Pasika. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Pawulo wari wavuye i Antiyokiya ari kumwe na Silasi aza kugera i Deribe n'i Lisitiri, aho akaba umwigishwa witwa Timote, umuhungu w'umuyahudikazi wemeye, naho se akaba umugereki. Yashimwaga cyane n'abavandimwe baho i Lisitiri kimwe n'Ikoniyo. Pawulo yifuza kujyana nawe, niko kumugenya kubera Abayahudi bari muri ako karere kandi bose bazi ko se ari umugereki. Mu migi yose banyuragamo, Pawulo na Silasi babagezagaho ibyemezo byafashwe n'intumwa hamwe n'abakuru b'ikoraniro b'i Yerusalemu, bakabasaba kubikurikiza. Bityo kiliziya zirushaho gukomera mu kwemera kandi zikiyongera buri munsi. Pawulo na Silasi bambukiranya Furujiya n'akarere kose k'Ubugalati, kuko Roho Mutagatifu yari yababujije kwamamaza ijambo ry'Imana muri Aziya. Ngo bagere ku mbibi za Misiya, bagerageza kujya muri Bitiniya, ariko Roho wa Yezu arababuza. Nuko bambukiranya Misiya, baramanuka bajya Itorowadi. Ijoro rimwe Pawulo arabonekerwa abona umuntu wo muri Macedoniya amuhagaze imbere amwinginga. Atambukira muri Macedoniya uze udutabare. Pawulo akimara kubonekerwa, dutangira gushaka uko twajya muri Macedoniya, kuko twari tumenye neza ko Imana iduhamagariye kuhamamaza inkuru nziza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ni musingize Uhoraho bantu b'isi yose. Ni musingize Uhoraho bantu b'isi yose. Ni mumugaragire mwishimye. Ni mumusanganize impundu z'ibyishimo. Ni musingize Uhoraho bantu b'isi yose. Ni mwemere ko Uhoraho ari we Mana. Niwe waturemye, none turabe. Turi umuryango we n'ubushyo yiragiriye. Ni musingize Uhoraho bantu b'isi yose. Kuko Uhoraho ari umugwaneza, urukundo rwe ruhoraho iteka. Ubudahemuka bwe bugahoraho uko ibihe bigenda bisimburana. Ni musingize Uhoraho bantu b'isi yose. Alleluya, alleluya. Mwazukanye na Kristo, ni muharanire ibyo mu ijuru, aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Alleluya. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, abwira abigishwa be ati, sinibazira mumenye ko ari njye yabanje kwanga. Iyo muba b'isi, isi yakunze ikiri icyayo. Ariko kuko mutari ab'isi kandi nkaba narabatoye mbakura mu isi, niki si zabaziza? Nibuka ijambo namabwiye ko nta mugaragu uruta shebuja. Niba barantoteje, namwe bazabatoteza. Niba barubashya amagambo yanjye, na yanyu bazayubaho. Ibyo byose bazabibagirira babaziza izina ryanjye, kuko batazi uwantumye. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Yesu Kristo akuzwe. Uyu munsi rero kuri uyu wa gatandatu w'icyumweru cya gatanu cya Pasika, amasomo irya mbere ni iryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, mutwe wa 16 umurongo wa mbere kugera ku wa 10. Zaburi ni ijana 99 mudukubo. Ni Ivanjili ya Yohani mutwe wa 15 umurongo wa 18 kugera ku wa 21. Yesu Kristo akuzwe.
uyu munsi rero Yesu Kristo wapfuye akazuka aje adusanga ngo akomeze kutumurikira mu rumuri rwa Pasika ye, we watsinze urupfu akazuka, akomeze kudutegurira kwakira Roho Mutagatifu muri iyi Pentekosti dutegura ku itariki 15 Gicurasi. Yesu Kristo wapfuye akazuka rero aduhingutse imbere yuje urukundo kugira ngo atwereke rwose uburyo ari kumwe natwe igihe cyose kugira ngo atuyoboreshe imbaraga za Roho we Mutagatifu igihe cyose dushaka kumwamamaza. Abashaka bose kwamamaza Yesu Kristo cyangwa bamwamamaza Roho Mutagatifu ahora bayoboye. Nk'uko igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa gikomeza kugenda kibitwereka, ntabwo ari icyemezo cy'umuntu kwamamaza Yesu Kristo, ni Roho Mutagatifu gifata. Nk'uko ntawe ushobora kuvuga ngo Yesu Kristo ni nyagasani atabibwirijwe na Roho Mutagatifu, ntawe ushobora kwihandagaza ngo avuge ngo agiye kwamamaza Yesu Kristo cyangwa se ngo yaturijwe amuvuga Roho Mutagatifu atabimuhaye. Ibyo ngibyo kubyumva bishobora kugora umuntu utumva icyo abura igihe Roho Mutagatifu atamurimo. Hari ushobora kwibeshya ko Roho Mutagatifu ari ubwenge butyaye cyangwa bumurika cyangwa bwumva ibintu cyangwa busobanukirwe ibintu. Hari ushobora kwibeshya ko Roho Mutagatifu ari imbaraga gusa za kimuntu cyangwa ishyaka rya kimuntu ryo gukora icyiza, akaba ari ibyo gusa biri muri muntu bidafite ubuzima bwihariye. Roho Mutagatifu ni umwe mu batatu ashobora gufata ibyemezo ati kisi ngishaka kiriya ndakemeye, mukore kiriya, mureke kiriya. Intumwa ziti twebwe na Roho Mutagatifu, umwe mu batatu batagatifu, Roho Mutagatifu. Yesu rero yamuhaye abantu bose kandi akomeza kumuha abantu bose bashaka kumubera abahamya. Roho Mutagatifu ni umuhoza, abahoza agahinda, baterwa no kutumvwa, baterwa no kwangwa bazira izina rya Yesu, baterwa n'ibitotezo, baterwa n'imiruho yose yo kwamamaza inkuru nziza. Roho Mutagatifu ni umuhoza, Roho Mutagatifu ni umuvugizi. Ntabwo bakeneye kwiburanira kugira ngo hatagira ababagirira nabi. Roho Mutagatifu arahari kugira ngo avuge, yaba avugira muri bo ubwabo cyangwa avugira mu bandi bantu, arwana kubahamya ba Yesu Kristo wapfuye akazuka. Roho Mutagatifu ni roho w'imbaraga ubarinda kunanizwa n'amananiza y'ibihe cyangwa amananiza y'ahantu. Buri hantu hagira amananiza yaho bitewe n'uko hateye, haraterera cyangwa haramanuka, harakonje cyangwa harashyuha. Ibyo ubwabyo bishobora kuba impamvu yo kunaniza umuntu. Ibihe, uko ibihe biteye, ibihe by'inyuma n'iby'imbere, ibyo ubwabyo bishobora kuba intandaro yo kunaniza tudashyizemo abantu ubwabo. Ibyo bakora bibi, ibyo dukora bibi, turwanya ukuri, turwanya urukundo, turwanya Yesu Kristo wapfuye akazuka, tunangira umutima, twanga gukundwa na Yesu. Ibyakozwe n'intumwa rero biratwereka Roho Mutagatifu rwose akora, avuga, afata icyemezo, intumwa zikumvira,
kumvira roho mutagatifu ibyo twakunze kubigarukaho kenshi ariko uyu munsi reka tubishimangire tuvuga ko abantu bose bakora ubutumwa bagomba gushishoza mu byukuri ingabire yo gushishoza nayita ko kumva icyo roho mutagatifu ashaka ko gikorwa kigakorerwa igihe kandi kigakorerwa aho kigomba gukorwa kigakorerwa aho kigomba gukorerwa mu gihe cyacyo kigakorwa n'abagomba kugikora mu gihe cyacyo koko rero ubutumwa kwamamaza Yesu Kristo upfuye akazuka ntabwo ari ikintu umuntu agomba guhubukira ntabwo bihubukirwa ntabwo umuntu abyuka yamamaza Yesu Kristo Yesu Kristo ubwo aramutegura ndetse akamugerageza kugira ngo yemere ku izina rye rinyura ku kanwa ke Yesu Kristo bavandimwe dutega amatwi Yesu Kristo dukunde Yesu Kristo twamamaze Yesu Kristo wapfuye akazuka nawe upfa kuvuga ayo magambo umuntu ashobora kubivuga gutyo wandi umuntu akavuga ati ibyo se bivuze kereka nze nyavuge ushobora kutabishobora nkuko wabitekereje kandi nuramuka ubishoboye iyo gihe roho mutagatifu azaba yabiguhaye gusa rero tugarutse kuri uko gushishoza mu byerekeranye n'ubutumwa iyi ngabire tugomba kuyisaba dukomeje ntabwo tugomba gukora ubutumwa uko twiboneye kuko si ubwacu tugomba gutega amatwi roho mutagatifu akatwerekezaho ashaka ko tugana kandi akaba ariho tujya niyo ashaka ko tureka ahana tukahareka roho mutagatifu ni muzima ari muri kiliziya ye kandi ayobora abashaka kuyoborwa nawe bamamaza Yesu Kristo wapfuye akazuka hari ubutumwa nanone butandukanye iyamamaza Yesu Kristo cyangwa se iyamamaza butumwa rifite ingeri nyinshi hari bamwe bashobora gukora ibi abandi badashoboye biriya muri uko gushishoza nyine ikintu kigakorwa n'ugomba kugikora mu gihe agomba kugikorera agikorera ahantu kigomba gukorera agikorera abagomba kugikorera ubwo butumwa hari igihe twibagirwa ko gutega amatwi roho mutagatifu kandi tukaba twakora amakosa ashobora gutuma ubutumwa bwacu butagenda neza kandi roho mutagatifu tumwihoreye tumuretse tumwemereye akatuyobora ubutumwa bwe byanze bikunze bwagera we aho ashaka ko bugera bugakora icyo ashaka ko bukora mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka abakora ubutumwa bwo mwese rero mu izina rya Yesu Kristo nimureke roho mutagatifu abayobore mutega amatwi roho mutagatifu muyoborwe na roho mutagatifu mujye aho batumye muvuge ibyo ababwiye kuvuga mukore ibyo ababwiye gukora roho mutagatifu kuko ubutumwa si ubwacu nubwe ni roho mutagatifu ukora ubutumwa hari rero nk'icyo umuntu yavuga ku byerekeranye n'imikoreshereze y'ingabire zinyuranye
hari yo umuntu ashobora guhubuka agakora ikintu azi gukora ariko akagikora mu gihe atakagombye kugikora ukasanga nta mbuto keze ni ngombwa gushishoza mu butumwa ni ngombwa cyane cyane gutega amatwi roho mutagatifu guduha iyo ngabire yo gushishoza utubwira ikigomba gukorwa aho kigomba gukorerwa n'ibindi byose twarondoye cyangwa se tutarondoye roho mutagatifu ubwe yakwibwirira reka dufate nk'urugero hari umuntu ushobora kugira atya mu masengesho ye nkuko hano batubwira ko Pahulo yabonekewe nawe akaba abonye ibintu abandi batarimo kubona reka dufate nk'urugero ko abonye ibyaha bya kanaka uri aho ngaho tukamumwereka wenda yambaye ubusa n'umugore wa kanaka kandi abo bose bari aho ngaho muri iryo koraniro cyangwa se muri iryo tsinda risenga nuko wa muntu aho kugira ngo abanze asenge atuze abwire roho mutagatifu ati rwose se biriya ni ibike se byaba ari ukuri ese urashaka kumbwira iki nkora iki se ako kanya akaba yatuye ijwi abo bose bahari ati yeyeyeyeye ati hano hari abantu batubeshya ati byose nabyeretswe ati niko ngira kanaka na kanaka ejo mwari he mwakoze ibiki cyangwa imigambi yanyu ni ibihe ha roho mutagatifu yabanyeretse nabamenye nabatahuye mujye mutubeshya tuvuge ko wenda abo bombi ari bo bayobozi b'iryo tsinda bikorera ibyabo nyine roho mutagatifu wenda yaraberetse yaramweretse atyo kugira ngo abasabire none we agiye kuvangira roho mutagatifu kubera ko abuze ingabire y'ubushishozi ubwo ngo igikurikiraho ni iki urumva nyine itsinda rirasenyutse se kibazo abyifashisha senyangura abantu benshi icyo uwo muntu yari gukora ni ugutuza akabasabira hanyuma akaba yaza yazengera umwe akajya aganira nawe ntihazigera ahingutsa ko yanabonye ibyo ngibyo ariko agakora ku buryo mu kuganira nabo yajya yerekeza ku byo yabonye ariko atababwira ngo yabonye ibi nini ku buryo roho mutagatifu yazagenda abamutumaho abegera kugeza igihe abakuriye muri ubwo busambanyi bwabo kandi atababwiye ko hari icyo yeretswe urwo ni urugero wenda hari ibindi byinshi byo mu buzima busanzwe urugero ni ingabire yo gufasha ingabire yo kugira ubuntu ese abantu ugirira ubuntu koko nabo roho mutagatifu yakoherejeho cyangwa nabo amarangamutima yawe akuyoboyeho urugero wenda nk'umuntu w'igitsina gabo yabonye umuntu w'umukecuru cyangwa se rwose ubabaye cyane arahise ariko ageze hirya abonye inkumi imubwiye ikibazo ifite ati tiyo mbega ukuntu wababaye atakira rwose ese uwo kandi wenda uwo rwose ubabaye kurusha wa mukecuru ariko umukecuru kuko cyangwa se wenda reka tuvuge n'umusaza cyangwa undi muntu atarebye ngo yumve ko muteye ubwuzu imikoreshereze mibi y'ingabire twahawe bitewe no kubura ubushishozi cyane cyane no kutabaza roho mutagatifu no kutamu ese ibingibi ngiye gukora ni ibyawe iki kiganza ngiye kurambura mfashe uriya ni wowe ukirambuye roho mutagatifu ingabire y'urukundo burya urukundo umuntu akunda
rwerekeza ku mubano w'abashakanye ni ingabire n'umuhamagaro ingabire ifite agaciro ariko mu by'ukuri muri uko muri iyo ngabire hari igihe hashobora gukorerwa amakosa ese iki gihe ni igihe cyanjye koko ngomba gushaka mfite imyaka 18 cyangwa se ntararangiza amashuri cyangwa simbizi iki gihe ni igihe koko gikwiriye ese ahantu niho hakwiriye ese uyu muntu niwe ukwiriye ese ni bangahe koko babanza kubaza roho mutagatifu bavuge bati rwose babisengere babyereka roho mutagatifu ntabwo ari ukukubaza rimwe uwo musore ati ese rwose ko nabitekerejeho nkabona ari wowe nta wundi urumva rwose ese koko mbese ahubwo ko nagira ngo yewe nagira ngo tuzabane umukobwa wenda agahita akubita igitwenge ati rwose ati nta kundi nyine ndemeye ariko se uremeye wabisengeye wabitekerejeho bagishije inama ibyo byose ni amakosa dukorera roho mutagatifu niba turi abakirisitu kuki tutamugisha inama kandi roho w'umujyanama ese kuki tutamutega amatwi kuki dushaka kumutanga imbere tugashaka kwihuta nkuko roho mutagatifu yabwiraga bari ati oya nimuhagarare ataho nimureka kujyayo kuki twashaka gutanga imbere roho mutagatifu aho kugira ngo twubahirize intambwe z'uko yifuza ko ubutumwa bwayoborwa hahirwa rero abatega amatwi roho mutagatifu ubwo rero Yesu nyine kubera ko adukunda atubwiza ukuri igihe cyose kwamamaza Yesu Kristo ntabwo ari ugukina ni ugusembura umwanzi se kibi kandi se kibi ni umugome igihe cyose uvuze ngo Yesu Kristo Yesu Kristo singizwa Yesu Kristo wapfuye ukazuka ujye umenya ko hari umuntu wakubise icumu witwa Sekibi kandi nawe amacumu ntayabuze n'imyambaro ayifite n'intwaro zose abamusembuye bose nawe ararwana kandi warwana kigome kuko ashobora kurwana yinshi abantu rero bose bamamaza Yesu Kristo rwose ngende nababwira nti niba udashaka niba utemeye kuba watotezwa bireke ntabyo ushoboye umuntu wari urimo ambwira ati ati umuntu yambonye ndimo nisomera bibiliya atabarantutse nanjye mba ndamututse none se yandukiraga iki si uburenganzira bwanjye gusoma bibiliya heno niba namubwiraga ntariko Yesu Kristo atuma abantu bashobora kwihanganira ibitotezo ubwo biragaragara ko igihe cyawe cyo gukora ubutumwa wereka abantu ko ufite bibiliya mu ntoki kandi ufite agaciro butaragera igihe cyose utarihanganira ko abantu bazagutuka kuko ufite bibiliya ujye uyisomera mu ibanga kuko bibiliya ntibereyeho kugira ngo igucumuze ibereyeho kugucungura yisomera iwawe rero niba udashobora kwihanganira abantu bose bashobora kugutuka kuko babonye kuyifite igihe cyawe cyo kwamamaza bibiliya ntikiragera izo mbaraga ntazo urabona kuko ubutumwa bwose ushatse gukora ubutumwa wese ajya amenya neza Yesu yatuburiye kuko Yesu adukunda tubwiza ukuri isi nibazira mumenye ko ari njye yabanje kwanga iyo muba b'isi isi yakunze ikiri icyayi kose mbega amagambo y'ukuri Yesu Kristo ni ukuri uze ni bangahe bakwanga kubera ko gusa wisengera kubera ko udasangira na bo ibyabo nta kindi bakuziza ntibabagiriye nabi kuko udakunda isi yabo nabo barakwanga banga ibyawe bakanga ukugenda bakanga ibyo uvuga isi rero yanze Yesu n'abayira banga ntuzigere wibeshya inshuti zawe nyazo uzifite muri Yesu Kristo
biragoye kugira ngo umuntu utaramenye Yesu Kristo akubere inshuti nzima. Burya inshuti zacu za mbere ni abatagatifu. Ntabwo rero turuta Yesu kandi yaratotejwe ndetse aricwa. Niyo mpamvu ashaka kumwemera no kumwamamaza bose bagomba kwishimira gusangira nawe ubwo bubabare, kugira ngo bazasangire nawe ikuzo, bamubere igisingizo mu buzima no mu rupfu, cyaje mu mibabare yose inyuranye, mu mibabaro yose inyuranye, mu mibabarire yose inyuranye. Roho Mutagatifu rero aduha imbaraga zo kwemera kuyoborwa nawe mu bushishozi no kwamamaza Yesu Kristo, twiteguye kubabarana nawe kubw'imbaraga Roho Mutagatifu aduha. Ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho wa Yesu. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Umutima utagira inenge wa Bikira Mariya uturinde, uturengere, uturwaneho. Mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka.